Kunanira ushaka kuzaba ikibandi, bareka tuza kubona ahangaha. Papa kuri kunyigisha wowe iki Iki ni igikoni. Iyi ntabwo ndi kubona ariya nkono unyaramo. Sindi kubona ari cya kintu unyaramo nijoro. Dore noneho iri joro wanacyujuje, sinzi aho uranyara nijoro. Ahubwo peti, ahubwo ujya kubimenera. Ariko se papa, hamagara umukozi abimena. Mbese ndabimena nkande? Birakaze. Ese bose, buri minsi ndabona ufite ifungo. Umukino kano kazi nakaguze miliyoni 3, ntunarahebye rwose. Nubwo umuriro utari waza, ariko nawushyizemo, nta kibazo. Bakadogo, zana kokayine ji uno mu ji yinywere. Ji ba wicaye hano, nta kibazo. Jya unywa ubone ko mfite ifungo byo. Ariko se bose, amezi 5 ashize utanyishyura, none uyu munsi uru rugendo rukuramo. Ese bro, ibyo nibyo ukimbwiye? Bro, ibyo ni ibiki ndi kumva? Imana yakugiriye neza, none bari amaze amezi 5 adahera. Sifunze ufite n'igihe. Ngo ntabwo nababeshye, nayo nagiye kwiba. Ega bro, nabibonaga ko ari wowe washikuye. Bose, umunsi ntabwo ndabyihanganira. Ariko bose, ndikureba ufite n'ubwoko atari nakwaka. Se bro, ushatse no kuntegeka iwanjye? Sigenda mvuze ngo icyumweru tutakiri imbere mu rugo. Ah bose, umunsi ntabwo nabyihanganira rwose, umunsi ntabwo nabyihanganira rwose bose, umunsi ntabwo Nazi nabyihanganira se rwose. genda wumva bose. Ntabwo nabyihanganira, ariko byose umusaba imbabazi. Mwasaba imbabazi mwana, mwasaba imbabazi. Mumureke, mumureke. Atanyica Wenda mwana. urutware, wenda urutware. Have, wenda urutware. Umunsi ndarukura, umunsi ndarukura. Oya, urutware, nta kibazo, urutware. Nubu koteri wabunyatse, wabunyatse, wabunyatse. Oh bose, uracyakora amagambo, uracyakora amagambo bose, uracyakora amagambo bose, uracyakora amagambo bose, uracyakora amagambo bose. Mwitonde, mwitonde. Noneho tuzamuke tujye akandi tujye kugakinana mwana. Koteri z'abari ntabwo zishe. Mufate mwana ibintu tugere koteri z'abari ntabwo zishe. Nigiriye mbere mu miziki sha. Sinzi niba zidapfuye, ari ngiye kubona ngo kinga yarinyuze kare. Oya, noneho iyo njyemo noneho mukanya muraje mwumva ko ngiye gukira. Katurebe ahantu narindi hafi. Hari buretse mwana, ko sikore ko tugiye gukomerezaho kuri Turakinira. hano haruguru ku noneho ku makaro. Nisonga y'umwana. Mani tuba turacyaye. Ariko tumaze tugende nanjye. None se ni mwebwe mushaka kwishima mwabashenzi mwe? Munezero atayicara, nawe usigare umuvugisha. Noneho uno mwana niwe uraba uri kudukamera. None se none nza utuvuga ngo Nyijugunya se. Mwana yanjye. Noneho nanjye nshaka kubakamera. Noneho utuvuga ati Ngenda bakamera. Umwana wanjye avuye kwiga, wabaye wakangaye se mwana we? Papa yo wahora ni iki wa zero wa zero, zana ndebe. Ahaha, umva jina wera. Twambara ikarita kaba kivugishwa akazi. Oya, Sadi, turakina uwabone, turakina uwabone. Ngo mama bebe. Uratavuga. Ngo rwose bebe, uyu munsi nanjye. Uratavuga ngo ji, umva, ndatavuga ngo umva ji nawe we baba we, umva noneho ni bibi ibyo bifaransa ubyigiye hehe? Ah, umva papa nawe asigaye ari akadage bingana iki? Ibi niyo viziyo tugezeho. Ahaha, mwahora n'iki kuri kubyinira ku yanjye? Ariko Sadi, umwe Ambyariye iki? umwe muri mwe arahita aza avuga ati ngo ji waruntu, uzi ko uyu munsi nabaye uwa mbere. Tujye hano. Nanjye nite nkubaza uwambaye agakapu, wabaye akangahe? Wa zero. Ubwo nayirukankana kabishatse kubikora. Kandi tuno turi gukina, twamuha amafaranga mwana. Iki aya urujugunye, ubwo rwarangiye. Anururukaye. Ku makaro hano hepfo se no mu gihe. Man, bika phone mwana, zana phone, zana phone. Kuramo, kuramo. Kuramo kotera ariko. Mwana, iya ya ticaye biratandukanye no kuba wahura n'iyanjye. Kotera zibika mwana. Cyane kanjye bashaka kuma Kuko twarakwiye video dukina kakanya. Iby'ububwa. Tugakinira hano. Noneho akababwira, noneho tugiye guhindura. Nababwira mfite. Tugiye guhindura. Tugiye guhindura. Noneho wowe Munezero ugiye kwicara hariya. Ndatamvuga. Tuba tuva yaraye tamwemeye ngo noneho uziyonge ntubatse. Kumva. Oh, yicara none se ko ariwe ugiye kugira. Icara. Icara noneho. Oya akahita avuga ngo uzi igihe nubatse noneho njye ni karite. Guceceka mbabwire. Agahita aza akamubwira ngo akaza kumubwira uko mba ndifite urugi wajyana akaruru. Icara mbabwire. Uko mba ndifite urugi wajyana akaruru. Oya, oya, kwese ibyo ni ibiki? Oya, wavuga njye ndaza. Tumva, ahubwo se papa gusigaye ubaha ya nzu nziza nasize nkuguriye iri he? Umva gwagwana na gora. Ntabwo uzi ko bayinkuyemo. Mbikubwira kunywa kwawe cyane. Ngo umukozi ari heza. Wewe baramwirukankanye. Cyangwa mwana dukine ubundi. Reka Nanone ngo aho kuno se cyangwa ko tugakomerezaho. Noneho Ndetse n'indura buri guka. Reba ibyo tugiye.